None dutangiranye n'akana kari kicaye hano ku ntebe, gusa hirya hahise haturuka intare. Nyagasani, ndagira ngo ukurikire unarebe. Intare yaje iri gusatira akana. Akana hano nta nubwo kazi ibyo ari byo. Byagenze bite ngo tugere hano? Nyagasani, hano barakwereka intare ifite umujinya mwinshi, irimo iraza isatira akana. Intare ya nyayo, nyagasani, yaraje yegera ahantu akana kari. Akana gatangira gufata ukuboko kagira ngo gafate ku ntare. Intare igeze hano niyaharenga, itangira gutonoma cyane. Akana hano karimo disi karashaka no kuyikoraho, nyamara ntabwo kazi ko inyamaswa ari inyamaswa y'inkazi. Nyagasani, katangiye no guseka. Ndagira ngo ukurikire. Intare yageze hano itangira gutonoma, gusa yanze kuharenga ngo irye kano kana. Nyagasani, ahantu akana kicaye, hirya umuriro urimo uraka, bisa nkaho habereye impanuka. Byagenze bite kugira ngo tugere hano? Nyagasani, intare yatangiye gutonoma cyane, ariko iri kureba akana ishaka kukarya, gusa ntiyakarya. Akana gatangira guseka. Badusubije inyuma ngo batwereke ukuntu byagenze kugira ngo uriya mwana agere hano. Barakwereka hano bari muri parike. Barakwereka sasa hari indege yari iri hejuru mu kirere, bisa nkaho bayirasheho. Nyagasani, bya bihugu biba bikunda kubamo ibintu by'intambara nyinshi cyane. Barakwereka ni nako ya ntare yabonye ya ndege. Ya ndege yageze hirya, irangije itangira kumanuka, yikubita hasi. Intare irimo irabireba. Nuko ya ntare yahise ihaguruka, yirukanka ijya hari indege iguye. Barakwereka sasa, nakubwiye ngo mu gihugu kiri kuberamo intambara hari abantu benshi baba bari kwirukanka, bari guhunga. Hano hari umugore wari uri guhungana n'abandi bantu benshi bari kwirukanka. Hano hari abantu bari kubinjiza mu gikamyo bagire ngo babacikane. Nakubwiye ngo abantu, iyo ibihugu biri kuberamo intambara, abantu baba bari guhunga bava ahantu hamwe bajya mu bindi bihugu. Nyagasani, hano hari abantu bari guhunga mu gihugu cyabo, ni abandi bantu batweretse. Barakwereka sasa bahise batugarura hahandi ya ndege yaguye. Nyagasani, ari naho ka kana kaje kwita kagwa kari ku ntebe. Nyagasani, indege yikubise hasi. Aha biba binagoye yuko hari umuntu warokoka. Nyagasani, nyamara Imana yakinze ukuboko, ka kana twatangiye niko kaje kurokoka. Ndagira ngo ukurikire unarebe. Intebe kari kicayeho mu ndege yari iriho umukandara. Kumbe barakwereka ya ntare yari yabonye indege ahantu yaguye. Intare yahise itangira gutunguka. Nyagasani, akana hano ko nta nubwo ko kabyitayeho, katangiye guseka, nikazi ko iki gisimba kiri kukegera ari inyamaswa mbi hano mu ishyamba. Nyagasani, akana kakomeje kugenda kayitegereza. Ndagira ngo ukurikire unarebe. Intare yaje ifite uburakari bwinshi, itangira kuza yegera kano kana. Nyagasani, akana gatangira kuzana amaboko ngo gasuhuzanye n'intare, kayikoreho, karimo karabona ari ikindi kintu katazi. Intare igeze hano yafunze amaferi, itangira kuzamura ijwi, ariko iri gutonoma. Nyagasani, ndagira ngo ukurikire unarebe. Intare itangira gutonoma cyane. Nyagasani, bivuze ngo aka kana ababyeyi bako bapfiriye muri iriya ndege. Bahise batugarura hano, barimo baratwereka ibice bibiri. Barakwereka hano muri ya modoka hinjiyemo umugore utwite, ariwe twatangiye ari kwirukanka, winjiye muri iyi modoka kare. Ndagira ngo ukurikire unarebe. Aba bantu ni impunzi, barimo barahunga. Batweretse umugore utwite muri iyi modoka. Barakwereka sasa batugaruriye kuri wa mwana nanone. Umwana hano yatangiye gukina n'intare, ari gushaka gukora kuri ino ntare, nyamara iyi ntare urabizi ko nta mishinyiko ihita ikurya, nyamara yanze kurya uyu mwana. Ndagira ngo ukurikire unarebe. Uku nguku ni kwa kundi Imana iba ikikurinze. Umwana ntabwo intare yamuriye, ahubwo intare yakomeje gutonoma cyane. Ndagira ngo ukurikire unarebe. Intare irangije, aho kurya umwana, yahise ihindukira, ihita yirukanka, irahunga. Nyagasani, ndagira ngo ukurikire unarebe. Akana ko kashakaga gukora ku ntare, nyamara intare ni ikintu kibi cyane. Ndagira ngo ukurikire unarebe. Ni uku nguku uyu mwana yisanze hano. Umwana yageze hano muri iri shyamba bitewe n'uko ababyeyi biwe bakoze impanuka mu ndege bari barimo. Barakwereka sasa hahana akana kari kari haraturitse. Nyagasani, barakwereka bahise bongera batugarura hano, bivuze ngo ntituzi yimba kari akana gapfuye cyangwa kakiriho. Bahise batugarura nanone kuri za mpunzi zahungiye mu ikamyo. Wibuke neza, iki gihugu cyari kirimo kiraberamo intambara. Aba ni impunzi barimo baratoroka, nyamara harimo umugore utwite. Gusa hano umuntu bicaranye yari umukobwa gusa, akaba yabangamiwe n'uyu mugore utwite. Nyagasani, arangije arahindukira aramubwira uti: "Ese ubundi bakuzanaga bakujyana hehe? Njyewe urimo urambangamira, ndambiwe kwicarana n'umugore uri guhora buri kanya ari kunsakuriza." Abantu bicayemo hano batangiye kumirwa, barimo barumva ibintu uyu mukobwa ari kubwira uyu mugore, nyamara uyu mugore arashaka kubyara. Nyagasani, nuko umugore akomeza kubabwira uti: "Nyamara nimumfashe, ndi kumva ntameze neza, ndashaka kubyara." Nyagasani, reba umukobwa uri hirya we byamubangamiye. Nuko umukobwa wari wicaye hano aramubwira uti: "Ihangane, byibura nitugera ahantu hisanzuye turaza kubana nawe kandi turaza kukubyaza neza." Nyagasani, ndagira ngo ukurikire unarebe. Nuko uyu mugore utwite yarahindukiye areba uyu mukobwa wigize nyiragasazi, arangije aramubwira uti: "None se nta kuntu wamfasha basi ukigirayo, tukareba ko twakomeza kugenda dusunika nkabyara neza, kuko ndumva mbangamiwe?" Nuko umukobwa aramubwira uti: "Ntabwo ibyo bintu nshaka kubyumva, wikomeza kumbangamira. Buri muntu hano bamuhaye umwanya wiwe, rero wishaka kunkura mu mwanya wanjye. Ndakubwiye ngo sindi buve mu mwanya wanjye uko byagenda kose, nta burenganzira na bumwe ufite bwo kunkura hano. Iby'uwo mwana ntabwo mbyitayeho, kubera yuko iyo nda ntabwo ari njye wayimuteye. Ibyo bintu nagenda bibwire uwamuteye iyo nda." Nyagasani, abantu bicayemo hano batangiye kumirwa. Umva amagambo akomeretsa uyu mukobwa afite ari kubwira uyu mugore, nyamara uyu mugore ameze nabi. Nyagasani, barakwereka umugore yakomeje gutaka babwira uti: "Ngiye ndumva noneho kwihangana byanze, ndumva umwana agiye kuza." Nyagasani, yakomeje kubwira uyu mukobwa, aramubwira uti: "Ngirira impuhwe basi, wibikorera ngiye bikorera umwana wanjye." Nuko uyu mukobwa akomeza kumubwira uti: "Nakubwiye nuko utari gushaka kunyumva, nakubwiye yuko iyo nda atari njye wayiguteye, jya kubibwira uwayiguteye." Nyagasani, umva amagambo ari kubwira uyu mugore, nyamara uyu mugore ameze nabi. Ndagira ngo ukurikire ntihagire akantu kagucika, izi nkuru zijye zibasigira amasomo. Umugore yakomeje kuribwa n'inda, nyamara arashaka kubyara. Barakwereka sasa shoferi we yakomeje kubatwara. Ndagira ngo ukurikire unarebe. Abangaba bicaye hano bumiwe, barimo barareba ibyo uyu mukobwa ari gushaka gukora uyu mugore, nyamara bo bari gushaka ukuntu bamufasha akaba yabyara. Ndagira ngo ukurikire. Barakwereka umushoferi yageze hano, akigera hano abapolisi barabatangiriye. Ndagira ngo ukurikire unarebe. Wibuke neza, ibi bintu ntabwo biba byemewe. Aba bapolisi baramutse basatsemo bagasanga harimo abantu, bahita babahana. Umushoferi yakubise ku gikamyo kugira ngo asinyare abarimo hano bataza kuvuga, abapolisi bakabumva. Nyagasani, ndagira ngo ukurikire unarebe. Nyamara hano umugore wenda irimo iramurya, arimo aragenda asakuza avuga uti: "Muntabare, ndumva ngiye kubyara." Ndagira ngo ukurikire unarebe. Nuko umupolisi yahagaritse umushoferi aramubwira uti: "Turashaka kureba inyuma, turashaka kureba niba iki wikoreye hariyamo inyuma." Nuko umushoferi aramubwira uti: "Nta bintu nikoreyemo, nta bintu na bimwe natwaye, nta kintu kirimo hari inyuma, n'ubundi nimusaka nta kintu muri busangemo." Gusa nyamara mahangama inyuma umugore amazi yahise asohoka. Wibuke neza, iyo umugore agiye kubyara hari ibintu bibanza gusohoka bimeze nk'amazi, bivuze ngo umugore agiye kubyara. Nyagasani, batangiye kumubwira uti naceceke atabaraburiza, nyamara umupolisi we yatangiye kujya inyuma y'imodoka kugira ngo abasake. Ndagira ngo ukurikire unarebe, urebe ukuntu hari abana bavuka mu bibazo. Nyagasani, nuko umupolisi yaramubwiye uti: "Tugiye kubanza turebe neza ko ibyo uri kutubwira ari ukuri." Ndagira ngo ukurikire. Umushoferi yagizemo ubwoba. Wibuke neza, baramutse babasanzemo byaba ari ibindi bindi. Barimo baratoroka igihugu kubera yuko igihugu kirimo nta mutekano. Nyagasani, umugore hano ni uko wa wundi nyiragasazi yahise afata uyu mugore, amufata ku munwa, aramubwira uti: "Wacecetse aho ngaho wa mugore we, ugiye kuduteza ibibazo n'icyo cyana cyawe utwite, reba ibintu ugiye kudukorera." Umva amagambo uyu mukobwa ari gukomeza kubwira uyu mugore. Nuko umupolisi yatangiye kuza areba ku modoka, nuko nyiragasazi akomeza kumubwira uti: "Ibi bintu nibaramuka badufashe, wa mugore we uraza kumbona." Nyagasani, umupolisi yaje hano inyuma, ndagira ngo ukurikire, atangira kuzenguruka hano ku modoka. Nyagasani, ibaze babafashe kandi uriya mugore arenda kubyara. Batangiye kumufata ku munwa kugira ngo uyu mupolisi atabafata. Barakwereka sasa umupolisi yatangiye kubwira uyu mugabo, aramubwira uti: "Nizere yuko nta kintu utwayemo hano kinyuranyije n'amategeko, kuko ninyifata biraza kuba bibi." Nuko umupolisi yatangiye gufunguraho, abandi batangira kugira ubwoba, n'umushoferi yatangira kugira ubwoba. Nyagasani, bagiye kubagwaho. Batangira gufata ku munwa w'umugore kugira ngo adasakuza. Umupolisi nawe niko ari kugenda afungura gake. Nuko wa wundi umukuriye yahise amubwira uti: "Reka tugende, ndabona nta kintu hano, iyi modoka ndabona isa nk'iyizewe." Nyagasani, undi yari abafashe. Ndagira ngo ukurikire unarebe. Yahise yongera afungaho. Angela aramubwira uti: "Ndabona imodoka yawe iri clear, nta kibazo, ubu ngubu mwagenda." Nyagasani, bivuze ngo ubu ngubu bemerewe kugenda. Baraje kugira ngo babafungurire inzira. Ndagira ngo ukurikire unarebe, urebe ukuntu Imana iyo iri mu bintu itabara abantu bayo. Nyagasani, bahise babaha inzira barakomeza. Ndagira ngo ukurikire unarebe, wibuke neza hari harimo umugore wari ugiye kubyara. Aba bantu, wibuke neza, ni impunzi, barimo barahunga bajya mu kindi gihugu. Abapolisi bari babafashe, gusa Imana ikinze akaboko. Nyagasani, nuko umushoferi yahise atangira kuvuga uti: "Hari habuze gatoya ngo badufate." Nyagasani, nuko bari kuri Kanyagasazi, yakomeje gufata ku munwa w'uyu mugore. Nuko umushoferi arababwira uti: "Mwicunge neza, nimukomeza gusakuza baraza kudufata." Nuko Nyiragasazi atangira kubwira uyu mushoferi, aramubwira uti: "Si mwebwe se mwabiteye munzanira uyu mugore utwite uri kugenda dusakuriza?" Nuko umushoferi arababwira uti: "Muceceke rero, mutwaze ibintu gakeya, naho ubundi nimukomeza gusakuza baraza kudufata." Shoferi yahise asohoka ajya kureba uwo mugore bari kuvuga ngo wateje ikibazo. Nyamara wibuke neza, uwo mugore bari kuvuga aratwite. Yo Nyagasani, shoferi yaraje, arangije afungura umuryango w'inyuma kugira ngo yitegereze. Nuko arangije aravuga uti: "Uwo mugore yabaye iki?" Ndagira ngo ukurikire unarebe. Aravuga uti: "Tumufashe iki?" Nuko umugore arababwira uti: "Ndi kumva ngewe biri kundenga, ndumva ntari bubashe gukomeza, ndi kumva ngiye kubyara." Nyagasani, nuko Nyiragasazi wa mukobwa aravuga uti: "Uyu mugore mumunkure iruhande, nimukomeza kumunkira iruhande ngewe ndaza gusohoka muri iyi ntuza yanjye, muransubiza n'amafaranga yanjye, cyangwa mumbwire mbongere amafaranga, ariko munkure iruhande, uyu mugore arimo aransakuriza, sinshaka gukomeza kumva ijwi ryiwe, arimo arambangamira." Nuko karangije gahita gakora mu mufuka, karamubwira uti: "Nimba ari n'amafaranga ushaka, akira ndayakongera, ariko uyu mugore umunkure iruhande, ngewe namurambiwe." Nuko umushoferi aramubwira uti: "Ceceka aho ngaho, ntabwo uri kubona ko uyu mugore ari mu bibazo? Reka ahubwo dufatanyirize hamwe tugereyo hakiri kare, turebe ko turi buze kumutabara, ataza kubyariramo hano, kuko abyariyemo hano byaba ibindi bibazo, kubera yuko tutazi nimba inzira turi kugendamo nta bandi bapolisi bari budutangire, kandi urabizi iyo umuntu abyaye umwana bari no kurira." Nyagasani, nuko umuntu uza aramubwira uti, wa mukobwa aramubwira uti: "Nimba utari kunyumva, njyewe ndanava no muri iyi modoka mbasige nigendere, njyewe narambiwe." Kumbe barakwereka umushoferi we yahise yongera afungaho, ntabwo yasohora muri uriya mugore amerewe nabi. Nuko umugore akomeza kubabwira uti: "Nimumfashe, ndi kumva ameze nabi." Nyamara umuntu urimo hano nta muntu n'umwe wamufasha, abantu barimo hano nabo bahuje ibibazo nkawe. Nyagasani, ndagira ngo ukurikire unarebe. Umugore yatangiye kurira cyane, akomeza kubinginga ngo nibamufashe. Yo Nyagasani, umugore yahise akuramo hano yakuyemo ibintu bimeze nk'ibinyamakuru, arangije atangira kugenda bibaha. Ukurikire, ni ukubera iki ibi binyamakuru ari kubibaha? Abandi bose batangiye kubifata gusa ntibazi impamvu. Ndagira ngo ukurikire unarebe. Umugore akuyemo ibintu bimeze nk'ibinyamakuru, atangira kubibaha. Ndagira ngo ukurikire akantu ku kandi. Nyagasani, nuko arangije ahita afata iki kinyamakuru, ahita agihana wa wundi twise Nyiragasazi. Nyiragasazi akibonye hano aravuga uti: "Urimo urashaka kumpa ruswa kugira ngo nk'uyu mwanya uwicaremo? Ibyo bintu ntabwo biri buze gukunda rero, ibyo bintu uri gushaka gukora ntibiri bukunde." Nyagasani, arangije ahita aca cya kinyamakuru bamuhaye. Nyagasani, ntituzi impamvu uyu mugore ibi binyamakuru abibahaye. Ndagira ngo ukurikire unarebe. Umugore yatangiye gutaka cyane, arababwira uti: "Noneho ndumva ari ubwa nyuma, ntabwo ndi bubashe gukomeza kwihangana." Bisa nkaho umwana noneho ari gusohokamo. Nyagasani, umugore, nuko umugore we aricaye arababwira uti: "Njyewe nahoze ndi umuganga, nta kibazo, mu minota mike uyu mugore mufashe." Nyagasani, nuko undi ahita avuga uti: "Reka." Tubahe umwanya, mujye hari inyuma mufashe uyu mugore." Nyagasani, nuko uyu muganga atangira kumubwira uti: "Tangira usunike cyane." Nyagasani, umugore yatangiye kuvuza induru kugira ngo abyare. Nyagasani, wibuke neza, iki gihugu twagitangiriyemo ibibazo byinshi cyane. Abangaba ni ababashije gutoroka iki gihugu, ni impunzi. Nuko barakwereka disi wa mugore yaje kubyara. Ndagira ngo ukurikire unarebe. Umugore yarabyaye, abyara neza, gusa nyiragasazi wicaye hano ntabwo bimushimishije. Ndagira ngo ukurikire unarebe. Yakomeje kwitegereza uyu mugore n'aka kana, arangije aravuga uti: "Njyewe ibi bintu by'abana wahereye kare unsakuriza, none bigeze no ku mwana wawe. Mana yanjye, ibi bintu ngenda birambiwe. Hagize umuntu basi uza akankuramo hano, njyewe ndarambiwe. Shoferi, dusigaje igihe kingana ute kugira ngo tuhagere? Kuko njyewe uyu mugore ari kumbangamira." Nyagasani, umugore disi nta nubwo akitaye ku magambo y'uyu mugore, yahise atangira kwita ku mwana wiwe. Nyiragasazi atangira gusakuza uti: "Njyewe iki cyana kiri kumbangamira." Nyagasani, ndagira ngo ukurikire unarebe. "Njyewe nzirana n'abana, njyewe sinshaka kumva urusaku rw'abana." Atangira no kwifata ku matwi kugira ngo atumve umwana uri kurira. Ndagira ngo ukurikire unarebe. Barakwereka sasa wa mushoferi waje ubatwaye yaraje ajya inyuma ya cya gikamyo, arabafungurira, bisa nkaho aho bari bagiye bahageze. Nuko arangije arababwira uti: "Ubu ndakeka noneho aho mwashaka ko mbageza amafaranga yanyu ashizemo, nimusohoke, dore ngaha turahageze." Nyagasani, bivuze ngo bageze mu kindi gihugu cy'abandi. Ndagira ngo ukurikire unarebe. Aba yabanje kubanyuza mu mapanya kugira ngo bagere mu kindi gihugu cy'abandi barokoke. Nyagasani, bari bagiye mu gihugu cy'abandi, bimukiye mu kindi gihugu. Gusa uyu mushoferi waba yabanje kumvikana nabo, bakamwishyura, akabanyuza inzira za bugufi zitarimo abapolisi kugira ngo bagereyo. Nyagasani, wibuke igihugu kiba kirimo intambara, nta mutekano uba uhari, abantu barimuka bakajya ahandi. Nyagasani, gusa si ibintu biba byoroshye. Nuko wa mushoferi yahise aza inyuma imbere yabo, arangije arababwira uti: "Nizere yuko mbabagejeje amahoro, dore ni ahangaha ubu tuvugana muri ku butaka bw'ikindi gihugu. Ibindi rero bisigaye nimuze kubimbaza, kuko njyewe ibyanjye byose nabirangije. Gusa hari abayobozi bagiye kuza hano bakabakira. Nyagasani, niba baramuka babasabye ibyangombwa, ibyo mufite byose muze kubibereka. Ibyanjye ngiye birangiriye ahangaha." Yahise abasiga, umushoferi yahise agenda. Ndagira ngo ukurikire, ntihagire akantu kaza kugucika. Umugore hano we yakomeje kwishima, yabyaye neza. Abandi bageze hano batangira gusimbuka cyane, batangira kwishima ko bageze mu bundi butaka burimo amahoro, butarimo intambara. Gusa bababwiye yuko hari umuntu ugiye kuza kubakira, barishimye. Barakwereka sasa hari umugabo waturutse ruguru wambaye neza, bisa nkaho ari umuyobozi. Nuko akigera hano aza ari guhamagara ngo: "Umugore wanjye uri hehe?" Nyagasani, kumbe wa mugore twatangiye abyara, uyu niwe mugabo we yaje kumwakira. Aramubwira uti: "Byagenze bite ko ndi kubona uri kumwe n'umwana?" Nuko umugore aramubwira uti: "Umwana yaje mu gihe kitari icya nyacyo, ariko icyiza ubu muri aka kanya ni uko umwana yavutse ameze neza." Nuko wa wundi nyiragasazi ahita avuga uti: "None uyu nguyu ni umugabo wawe?" Nyagasani, ndagira ngo ukurikire unarebe. Nuko uyu mugabo ahita amubwira uti: "Yego, ndi umugabo wiwe." Nyagasani, ndagira ngo ukurikire unarebe. Wibuke neza, bababwiye ngo hari umuntu uri buze kubakira hano. Ndagira ngo ukurikire unarebe. Nuko hano hahise haza abapolisi, barangije barababwira uti: "Ubu rero icyo tugiye kubabwira ni uko buri muntu wese uri bwinjire hano mu gihugu cyacu, kugira ngo abe umwenegihugu wacu, biri busabe yuko ari we afite amasezerano y'akazi aje gushaka hano." Nyagasani, nyamara aba bose uko twababonye nta n'umwe tuzi nimba koko icyo cyangombwa cyangwa iyo kontara yerekana yuko afite akazi ayifite. Ni uko wa mugore ahita ababwira uti: "Nagira ngo mbabwire ngo murebe muri bya binyamakuru nigeze kubaha, niho harimo amakontora. Buri muntu wese nahaye icyo kinyamakuru hari harimo kontara." Nyagasani, uyu mugore bya bintu yari yabahaye ngo babike hari harimo amakontara, ariyo bari buze bakerekana hano. Nyagasani, urebe ukuntu umugore yari yababereye umuntu mwiza mbere ya hose. Nyagasani, ndagira ngo ukurikire unarebe. Nyamara Nyamara wibuke neza, muri ibi bipapuro cyangwa izi kontara hari uwigeze kuruca. Ndagira ngo ukurikire unarebe arasobanura iki. Nuko umupolisi akajya yitegereza ubu, buri umwe arebye akamubwira uti: "Ndi kubona ibintu byose byujuje, ubu noneho wakinjira mu gihugu cyacu." Ndagira ngo ukurikire unarebe. Yahise abwira n'uyu mukobwa, aramubwira uti: "Byose urabyujuje, nawe injire." Ndagira ngo ukurikire unarebe. Abandi batangiye kugenda, bakomeza kugenda bereka umwofisiye kugira ngo bamwereke yuko iyo kontara koko bayifite, nyamara bose nta n'umwe wari uzi ko ayifite. Urebe ukuntu iyi nkuru yakabaye ibasigira amasomo yo mu buzima: kwifata ugapfa gusuzugura umuntu utazi ngo azakumarira iki mu buzima bw'ahazaza. Reba, umugore yanze kumvira umugore mugenzi we amuhora ngo ni uko yari atwite, akamubonamo nk'umuntu wa fake. Nuko uyu mugore atangira kuvuga uti: "Wambabariye basi ukampa amahirwe ya nyuma, ko noneho nayakoresha neza." Nuko umugore aramubwira uti: "Amahirwe yarangiye, biriya nibyo byonyine nari mfite, nari nabibahaye kugira ngo muze kuzinyurana aha ngaha. Ziriya ni kontoro umugabo wanjye yari yarampaye kugira ngo umuntu wese tuzaba turi kumwe hariya, kuko twari abantu batandatu bari bugende nk'impunzi." Umugore yahise atangira kwibuka ukuntu yaruciye. "Rero niyo mpamvu nazibahaye, none we waruciye." Yo nyagasani! Nuko umugore atangira kumubwira uti: "Mbabarira basi, mbabarira umpe amahirwe ya nyuma, ndakwizeza ko noneho nayakoresha neza." Nuko umugore aramubwira uti: "Nta zindi mfite, nta yandi mahitamo mfite, nagerageje kugufasha uko nari nshoboye, ariko wowe wanyumviye nabi." Nuko uyu mugabo ahita amubwira uti: "Njyewe ndi umuyobozi, ndi umugabo w'uyu mugore. Nkimara kumenya amakuru y'uko hano hari impunzi zigiye kuza, nahisemo umugore wanjye muha kontara z'abantu bagera muri batandatu, kubera ko nari nzi umubare w'abantu bari buze. Ayo rero niyo mahirwe nari nabashije gutanga. Nohereza ibyo byangombwa mbi umugore wanjye, ndamubwira uti azabihe abantu bazaba bari kumwe, harimo n'urwiwe. Ubwo rero nimba warukoresheje nabi ukabasha kuba waruciye, bivuze ngo nta gihugu uri burenge, turahita twongera tugufate tugusubize mu gihugu cyawe." Nyagasani! Ndagira ngo ukurikire unarebe. Umugore yatangiye gusaba imbabazi, aravuga uti: "Ntabwo mwansubiza ari ahantu haba inyamaswa, hari abantu bari kwicana, ntabwo nahasubiza." Nuko umupolisi aramubwira uti: "Nta yandi mahitamo ahari, wa mugore we. Nimba bagerageje kugufasha ukaba wakoresheje amahirwe yawe nabi, ubu igihari ni uko tugiye guhita tugusubiza mu gihugu cyawe." Nyagasani! Ndagira ngo ukurikire unarebe. Umugore baraje bahita bafata amaboko yiwe baramutwara, bamusubije mu gihugu cyiwe. Nyagasani! Yo babandi disi bibutse ineza uyu mugore yabagiriye, baje birukanka baza bamushimira uti: "Wakoze cyane, uri umugore mwiza." Nyagasani! Nubwo batari bafite ikintu bamufasha, nyamara bo ntabwo bigeze bamucira urubanza. Yo, umugore yari yishimye, atangira kwishimira akana. Nizere yuko iyi nkuru igusigiye amasomo menshi y'ubuzima. Yo.